bahaye ikaze kuri cano yacu forora tufifite tivi twishimiye kongera kubana namwe mu biganiro tugiye kubagezaho uyu munsi twishimira ko n'ubushize icyo twaba twabagejejeho mwabashije kubana natwe n'uyu munsi turishimira yuko n'ikingiki turi bubane namwe uyu munsi rero nishimiye kubaganiza ku nsanganyamatsiko ivuga ku ngeso n'umuco umuco numeze gute ingeso nimeze gute abantu benshi bavuga ko umuco abantu bawuhuriraho bawusangira ariko ingeso idasangirwa Nishimiye cyane uyu munsi kuganira ku bajene abajeni abajeni ni bo akenshi dukunda guhura n'iki kibazo iyo umujeni ahuye n'umukobwa umukobwa aba yararerewe mu muryango utandukanye ufite ingeso zabo ufite ukuntu wabayeho uwo muryango ufite imico yawo ufite ingeso zawo n'umukobwa afite aho yarerewe afite ingeso zawo abo bantu babiri bakaza guhura iyo bahuye baba bafite ingeso zitandukanye izo ngeso nizo zigenda zigahindura wa muco wacu twari dusanganywe naho ubundi muco ibihuriye ariko bigahindurwa na za ngeso rero ni gute wa muntu ufite ingeso zitandukanye azahura na wa wundi na we ufite ingeso zitandukanye na wa wundi bakabasha kuzahura bagakuramo ikintu kimwe cyangwa se bakavamo umuntu umwe ba bantu bagatangira urugendo bakazakora umuryango ariko bafite ingeso zitandukanye abo bantu bafite ingeso zitandukanye birashoboka ko bazakundana koko bagera mu rugo rwabo za ngeso zikazahura bakabasha umuryango wabo kuramba ukagera ahantu bifuzaga yuko ugera cyangwa niba abandi bari baba bakigerayo ugasanga habayeho gushwana hato na hato ukabona ntabwo bafite ibyo bumvikanaho kuko ingeso zabo ntabwo zabanje guhura hanyuma baravuga batireka tugende tumaze igihe dukundana ntacyo nitugerayo tuzabasha kugenda mbihindura gahoro gahoro wa muntu umuhindura gahoro gahoro kandi umenye neza yuko ingeso ya wa muntu ari ingeso idashira uwo mwanya ntabwo ari ingeso izahita imushiramo kuko uhuye na wa muntu akuze uhuye na wa muntu afite imyitwarire itandukanye wowe urabona ko wa muntu nimutangire urugendo mugeze mu rushako aribwo azahindura yangizo cyangwa mugomba kwigana na mukiri muri fiiyansaye hanyuma aho nkakubaza wowe urugo rwawe warutegura ukiri muri fiiyansare cyangwa warutegura ugeze mu rugo ukavuga uti urugo rwangenda rutegura ngeze mu rugo cyangwa wavuga uti uyu muntu turi kumwe kuko nifuza yuko tuzarambana ibihe byose reka nangire uyu munsi mfite ingeso ndimo kubona ariko tugezeyo ikazakura ikazakomeza si byazatuma nicuza bigatuma mbabara bigatuma nicuza icyatumye ishinga urugo n'uyu muntu rero aho ngaho niho nifuje ko tuganira nifuje ko tuganira ku ngeso n'umuco umuco abantu tuwuhuriyeho turi benshi tuwuhuriyeho ariko ingeso nizo zigenda zigahindura wa muco wacu twari dusanganywe ugasanga umuntu aritwara uko atakabaye yitwara ugasanga umuntu afite umuco wahinduwe na yanjye nziza ukabona atangiye guhindura imyitwarire rero nifuzaga yuko umuryango uwutegura mbere y'uko uwinjiramo kuko umuryango ntabwo uwutegura ari ukugezeyo kuko ushaka kuvuga uti uwo umutipe nkundana nawe wenda afite akantu akunda ni nk'akadefo nk’ingeso ariko iyo ngeso ni ayihangana kuko ari amakeya anyitayeho afata neza iriya ngeso ntabwo yambuza kumukunda reka nyihangane nitugerayo nitugerayo nzabasha kugenda amuhindura gahoro gahoro icyo gihe ni hahandi mugerayo wa muntu akakubwira tumva rero nkubwire inshuti yanjye twahuye dukuze twembi uwarerewe iwanyu wasanze ngana gutya nagusanze ungana gutyo rero kuza ngo umindure mu munota umwe mu nda rimwe ngo nde ko ibyanjye ugasanga wa muntu urushyi araruriye cyangwa se asohowe mu nzu ngo ugende urare hanze cyangwa se agatangira mbese ari mu marira rushaka rutangira ari mu marira kubera yuko ntago yabashe kwita kuri yanjye ya wa muntu kugira ngo abashe kumukuraho zanjye so bagikundana amubwira ati rero imico ni myiza ariko iyi nge ntabwo ari nziza ko ngukunda ukunda wambabare ugatangira ukagenda uhinduraho gake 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 gakeya kugira ngo nibura tubashe kujyana mu murongo umwe burya iyo ukunda umuntu bisaba ngo byabindi wowe wakundaga cyane wumvaga ko utareka wumvaga ko ari n'ikintu cyiza kuri wowe n'undi nawe hafite ibyo nawe yakundaga biba bisaba ngo abashe kubigabanya nawe abigabanye muhurize hagati kugira ngo umubashe kugendera mu murongo umwe kuko iyo muhuje niho ya yafianse aya izaryoha niho rwa ushaka urwanyura uzaryoha mubaye murugezemo ugasanga buri kimwe cyose murumvikana murajya inama muricara mubaye mudahura ngo mujye inama mukiri muri ye utabasha kumutega amatwi yagukenera isaha agukenereho ukamubwira uti buretseho ndibize wanahuguka numuha umwanya ukamuburira umwanya mukiri muri ye mwaba munavugana mugatangira no gushwana mukiri muri fiiyansaye icyo gihe muzumvikana mugeze mu rushako rwanyu muzumvikana mu rugezemo aho ntibyashoboka rero mba numva neza yuko ibintu byawe wabitegura ukiri muri fiiyansaye ukamenya umuntu mugiye kubana nawe n'ubwo hari igihe bihinduka ariko icyo gihe uravuguti siko nari muzi ariko ariho wabundi ugiye akavuguti kandi ntarengwa narabibonye ndavuga ngo bino bintu si bizamira ugatangira nawe kwiburemenga kubera yuko hatabaye uba guhita neza rero nifuzaga yuko umujeni uwo ari we wese utegura urugendo rwo kwerekeza avuga ati ndashaka uno muntu ndamubonamo ko harimo icyerekezo cy'ubuzima bwanjye tuz'abana ah az'ambera umutima w'urugo nanjye az'ambera umugabo cyangwa se papa w'abana ndumva neza yuko mwazajya muhura mbere ukamwigaho neza niyo yaba ari ukwezi kumwe niyo yaba ari umwaka umwe si ngombwa ngo murambane si ngombwa ngo mutindane kuko gutindana si ko gukora urugo ngo rukomere oya gukora urugo si no kuvuga ngo ngo kuko hari ikintu cyiza kimwe mubonye uvuge ngo ikingiki gikubiyemo ibintu byose oya niha handi umuntu azavuga tumva rero nkubwire inshuti yanjye umenye nkuze reka reko mbabarire iwacu ntabwo tuvugirwamo umva nuzongere kumvugiramo nimba nkubwiye ndakubwiye ntukansubirishe ngo umbwire ngo mvuze nguki kandi wabyumvise rero nifuzaga yuko umuryango wacu tuwutegura mbere yuko dufite abo dukundana nabo ukundane ukundana nawe hanyuma uvuga uti n'ingera yuko biri kose uyu muntu ndamuzi neza ijana ku ijana habaye hari n'impinduka iyo niko wakundi uvuga ngo satane yabivanza ariko ijana ku ijana ni byinshi uba warabonye wa muntu mugiye kubana utazajya ariko avuga uti ndabizi twabanya akunda agacupa yanywagaho ku gatabi ariko bigeze hano ndumva noneho kwihangana byanze asigaye ataha ijoro asigaye azatubyuka uba aza kuryama ugasanga n'ibya bindi ugerayo ugatangira umunsi wa mbere urimo kurira ugasanga urugo rukunaniye n'ukwezi kutarashira kandi dufite abantu babanje bamaze imyaka mirongo ingahe babana kubera iki habayemo amahitamo meza ukavuga uti uyu muntu wanjye ndamuzi ingeso ze ndazizi rero nifuza yuko ingeso zacu twebwe nk'abajene zishobora gutuma tudahuza n'abo turi kumwe n'umukobwa dukundana n'umuhungu dukundana twabasha gushyira hamwe kugira ngo ingeso zacu n'imico bihure kugira ngo tubihurize hagati urugendo tugiye mugiye gu gutangira cyangwa se igikorwa mugiye kwinjiramo bibashe kuzabaremera urugo mwe bwe mwifuza kugira hari umusore ukundana n'umukobwa umukobwa ugasanga arakora uwo kumutesha umutwe yaba batiwe bavugana bakamubwira ati uyu munsi ko bwije tutavuganye wari wagiye hehe akamubwira amagambo menshi undi akabura ni ahera asubiza mbese ugasanga uwo mukobwa bakundana mbese nukorohokouhora amucyurira amucurira ntabwo amuha amahoro yaba telefone itariho ugasanga amajije kubera icyo ariho kuyobora telefone kubera icyo ugasanga aramuhozaho fureshi ntabwo amuha amahoro noneho nibya bindi bizavanguye yari x1 impamvu yabaye x we ni iki hari igihe bakundanaga hari undi mukobwa waje akundana na wa muhungu noneho uwo mukobwa akamuha amahoro ugasanga rimwe na rimwe nta n'ubwo arimo kwita ku makosa ye akavuga ati ''aha wawo hariya nabonye umukobwa nkunda'' noneho ugasanga wa wundi yisange wa mukobwa umuha amahoro utamutesha umutwe kubera ko uramubuza amahoro uraguma umubaza kane na gatanu ntabwo utuma atekereza ntunatuma niba yari anafite n'umwanya wo kukwitaho wowe umwanya wo guhereza ugasanga uramubuza amahoro gusa noneho icyo gihe cyo bizasaba bizasaba ko wamuhunga kureka isangiye wa mukobwa utamubaza ibintu byinshi noneho usanga avuga ati iyi ngeso yanjye n'ubwo itari nziza ariko kuko uyu muntu yanyeretse umutima mwiza atamuzaho puresha atambuza amahoro reka nekondanire n'uriya ugasanga aragutaye yisangiye wa mukobwa abo abongabo nibagenda bagakora urugo bazakora urugo rwiza kuko bagizemo amahitamo meza yasanze wumuha amahoro areka wa wundi umutesha umutwe umubuza amahoro umuhoza aho kuresha bakiri muri fiiyansayi aravuze ati uyu muntu nkomejanyije nawe ntaho byazangeza arakuretse yisangiye wa wundi umuha amahoro icyo gihe azavuga ati ingeso reka nyereke kuko iyo unyeretse umutima mwiza igihe twakundanaga buryo n'umutima ugwa neza gukunda umuntu ukamwitaho ukamwereka ko ingeso ye yo witayeho cyane ahubwo witaye ku mwanya aguhereza icyo gihe bizamuha imbaraga zo kureka yangese weye akabasha kuguha umwanya nawe akakwitaho hanyuma mukabasha kugira fiya nziza mukabasha no kuzagira urugo rwiza noneho wa wundi watewe indobo mu kinyarwanda nikongera numva babivuga watawe akazahura n'undi afite cya gikomere cy'uko yakundanaga na wa wundi afite neza puresheje azakundana n'undi musore nibagera muri rwarushaku noneho umugabo nataha amubwira ati kuki watinze wari watinze hehe kutamenyesheje telefone yanjye ntabwo wari uyize usange wa wundi ntabwo arimo noneho niguha umugabo w'amahoro niho uzasanga wa wundi bashakanye arimo kumuca inyuma arataha yasinze avuga ati n'ubundi se ataha njya hehe ko n'ubundi ari za ndundi busangeyo ndasanga ubu ngubu yicaye muri salo cyangwa yahagaze mu muryango noneho n'amaboko yashyize mu muryango cyangwa se n'inzugi yazikinze kubera ko ntabwo yizeye amahoro n'umutekano ageze mu rugo arumva ari za pureshi ni hahandi wumva umuntu avuga ati nigerayo araza arasanga babyuka undi aryama ni guhuza ni kuvugana kubera ko ni amahoro asanga rero icyo bisaba birasaba ngo worohere uwo muri kumwe numushyireho puresha numushyireho ibyo utekereza mu mutima wawe uko aribyo yaba arimo ahubwo bisabe gutuza kugira ngo nawe wundi mukundana abashe kuvuga ati koko uriya muntu kabisa niyo naba nakoze ikosa mba numva ari ngewe ufite icyaha bitewe nuko amwira neza ntacyo mushinza uzi iyo umuntu adafite ikosa agushyiraho bituma muri we yicara akigaya akavuga ati ni ngewe ugomba guhinduka ariko iyo azi ko nawe utoroshye nta cyatumana we yoroheje aravuga ati sawa umuriro ku muriro ntago byahinduka rero icyo bisaba ni ukugira ngo twese tujye tubasha guhuza abeho koroherana ntihabeho undi wo kuburemunga undi avuga ati uriya niwe we utoroshye undi avuga ati uriya ni utoroshye twese duhurije hamwe twabasha kugera ku cyo twifuza mbibutsa ko njye mubanda buri munsi ku munsi ni businge flora mbasaba ko mwazajya mukora sabusikurayibe kuri cano yanjye furora tufifiti tivi mugakora sabusikurayibe layike sheya komenti kugira ngo igihe cyose dushyizeho ikiganiro mubashe kukibona hari umuntu wambajije arambwira ati mbaye nkunda umuntu niyo yaba ari ukwezi kumwe ngewe ko ingeso ze nta kibazo nazihindura twazagereyo nkagenda nzihindura gake gakeya mu by'ukuri nta muntu ujya upfa guhindura umuntu kuvuga ngo uramuhindura ingeso ze ntibishoboka icyo gihe ugize amahitamo mabi kuba ngo ukundanye n'umuntu ngo ukwezi kumwe ngo mugezeyo ngo uramuhindura ngo atangire kugendera mu murongo nk'uko ushaka kubigenda ntabwo bikunda aho ni hahandi usanga ugizemo amahitamo mabi wagereyo ni hahandi usanga abantu bavuga bati ngewe ntizigera nshaka kuko nta rugo ruzima rukibaho kuko umuntu arabakigerayo kuva ngo bahise bakora yaba yabakigerayo ngo bahise batandukana kubera ko yagizemo amahitamo mabi igihe cyose uzumva yuko uzahindura umuntu ari uko mugeze mu rugo bizakugora cyane icyiza ni uko ugikundana na wa muntu banza muhana umwanya umwigeho nawe akigeho umenya imico ye umenya ingeso ze kuko igihe umwita umuguti rwose umva nkubwire ahandi hose nakibazo ariko iyi ngeso mba ndeba atari nziza nawe agahita areba nawe defite ariho kuri nziza icyo gihe kuko mukundana kandi mwumva ko muri mwese mufite intego mukeneye cyangwa aricyo mushaka kugeraho icyo gihe wa wundi aravuga ati rero nkomeje ingeso yanjye ntabwo izanyubakira n'undi yareba ingeso ye akavuga ati ntabwo izanyubakira icyo gihe bigusaba yuko iyangese uyireka nundi akayireka mugahuriza hagati mukabasha kuba mwajyana muri uwo murongo mwifuzaga kuba mwajyamo mugakora urugo uvuga uti nibura iriya ngeso twarayemeranyije nta kibazo kugira ngo nugerayo kuko uzi ko abimubwiyeho akakwangira nugereyo n'ubukimibwaho tuise ko yangese uyigaruye yazakubwira ati ibyo twabiganiriyeho ndakubwira ngo uwambonye nkuze ntabwo ari wowe uzamindura uwo rero umuntu utemera guhinduka mu kiri muri fiyansi we ukabona ngo uzamuhindura amugezeyo urwo rugo ntabwo ruzamara kabiri nta n'ubwo ruzamara ukwezi ni hahandi uzagerayo ukabona umwe atangiye guca inzira ze undi agaca inzira ze mugahura muje kuryama yabaze undi se uvuye hehe aho mvuye harakureba kuko ntago wagizemo amahitamo meza utangiye kwicuza ari ukugezeyo. rero nagusaba yuko utazicuza banza wite ku itangiro mbere yo kwita yuko ugiye kwinjira mu gikorwa kizakugeza ahantu harehare kuko urugo ntago ari urugo utekereza mu isogonda ngo uhite urukoreraho uwo mwanya nta nubwo ari n'ikintu utekereza ngo ndagiyenikozeho gato nisanga bidakunda bitegaruka oya ni umushinga ni ikintu ni igikorwa ugiye gukora kizaramba kizatinda nta agaricyo ugiye kurozaho ntago icyo ugiye kurunguruka gatoya ngo uvuge ngo kandebe abandi icyo bandushije oya ahubwo rwana nicyo uzarusha abandi uvuga uti nimba bavuga ngo niko zubakwa ukagisha inama uwo byanze uwo byanze akavuga ati shinyiriza niko zubakwa wijya kugendera kurw'abandi uko rwagiye ushaka guforoma urwawo kuko ushaka ko kurubarwa n'uwo ushaka kurw'a ariko ruba rwo niko ruzabarwa n'ushaka kugendera kuba abandi bizaba iby'abandi ugenda abajyanama bawe babe ba bandi bakubwira bya bindi byatumye byanga wowe uvuga uti rero reherumva nkubwire umugabo nawe azagusuzugure umusore nawe azagusuzugure wumva ashaka kukuzanaho amalere ugakomeza uceceka ukibomba ariko ukifata neza azumva yuko koko azajya ahora akubwira icyo ashaka wowe nakubwira nawe jya umusubiza nugapfe guceceka icyo gihe arimo kugutwara uko urwe rwubatse ariko wowe niba uvuguta ndashaka ko ibintu bigera kure umuntu akakubwira wemwereke umutima w'ubugwaniriza uciye bugufi ubashe kumwumva hanyuma umubwira utariko cya gihe wavuze nabi ntabwo wavuze neza ushobora kujya ubibwira gutya kandi mba nabi yumvise ni ukuri nabyitaho icyo gihe azumva yuko yakosheje muri we avuga ati koko hari yanakosheje hanyuma bimusabe yuko ubutaha utaha azageze akakubwira neza ubwo urumva uwo muntu urimo kumukura ku ngeso ye ariko umugaruza umutima we neza ariko nushaka kuvuga uti yanyeretse biriya nange reka nzemwereke hazabaho guhangana niho guhuza ni kwa kundi umuntu azamura ingeso ye nunda azamura ingeso ye uvuga uti nayo narakwihore ariko reka nzemwereke mutangiye kwerekana ibyo mwarusha ibyo rero ntago ari byo byerekana umuntu ukunda uwundi weya bisaba guca bugufi umuntu ukamugaruza umutima we neza kugira ngo mubashe kujyana mu cyerekezo kimwe cyangwa mu murongo umwe kuko ariko mwifuza kuba mwageza iherezo ryanyu ry'urukundo cyangwa se urushaka urwanyu uko rwatangira hariho n'abavuga ngo njyewe rwose imana izambabarire nyihera umuntu ufite kashi kugira ngo sinzagere mu rugo ngo ntangire kubaho nabi yaba ari umukobwa yaba ari umuhungu kuko bose ariho usanga avuga ati njyewe rwose imana imbabarire hariho n'ukundi umuntu akavuga ati warize ufite amashuri ufite akazi ukora hehe ukumva icya mbere ni ibyo ngibyo yihutiye kuruta uko wenda yaba yakunze umuntu noneho ugasanga ibyo ni byo bitumye akunda wa muntu kuko yabanje kumenya ko yize afite akazi ibyo ngibyo akavuga ati aha noneho kanangire nkunda umuntu uno ugasanga nuko uko akavuga warize ukora hehe nawe nuko akumva ko niba ajya mu rukundo abo bantu batazabaho nabi kuko bose bafite akazi ariko cya gihe se mugeze mu rugo hakabaho guhinduka k'umwe akazi kagahagarara ya mafaranga aho yayakuraga akabura icyo gihe mukobwa cyangwa musore wowe ubyitwara muti ubyitwara muti ni ukuvuga ngo ni hahandi bizagera umwe muri bo akazi kahagarara ugasanga urukundo ruhise ruhagarara wenda nk'umugore akavuga ati ngisi sinabaho kubaho ari ngewe winjiza gusa cyangwa se sinabaho ari ngewe ibintu byose bireba guhangayikira urugo gutya sinabishobora ugasanga abaye gutandukana kubera ko ntabwo yakunze wa muntu yakunze ibyo yaramukurikiyeho ntabwo aho hari harimo urukundo biba bisaba ngo niba ugize impano ukabona urwo rugo byose birimo ni umugisha ni byiza nta wubyanse ariko uvuga ngo nta n'iho dusanga ugasanga hajemo wa muco hajemo za ngeso uko warezwe uko wabayeho ugasanga niho sasa bigiye kugaragarira iyo warezwe neza ufite umuco mwiza uravuga uti bya bindi nubwo bihagaze aho amafaranga yavaga ubwo bihagaze reka ni kuko nashakaga kubaka nakunze uyu muntu turi kumwe reka mwihanganire hari igihe kizagera bikagenda neza ibintu bikaba byiza rero nagusabaga yuko igihe ubuzima habayeho guhinduka nugahinduke nawe ahubwo jya ubasha kuvuga iki nicyo gihe cyo gushikama nkubaka urugo rwanjye rugakomera ntusengerwe n'uko amafaranga adahari ntusengerwe n'uko ubushobozi watekerezaga ko bugomba kubaho buhagaze ahubwo hakabaho gushyirwa mu kubaka urugo rwawe nk'uko muri wo wifuza agakora ubu mbashimira rero ku mwakoze kubana natwe muri kino kiganiro ngo wakibagezagaho nibusinge flora ibiganiro byacu ni akagaruka mbibutsa gukora sabusukurayibe layike sheya komenti ni inkunga ikomeye yacu